Turabasuhuje cyane bakunzi ba Yego TV show nkuko maze kumenyera ingeri zose tuzigeraho mfa kuba hari icyo wakoze kuri society kakumenya kamenya ko hari urubyiruko rushobora gufata nk'icyitegererezo ku munsi wa none wo mubona kuri screen zanyu yitwa Muyombo Thomas Dr. Nari nkuyeho titireye mu mbabarire Dr. Muyombo Thomas hanyuma umenye nka Tom Close mu ndirimbo zitandukanye muri bwa ko mu gice cya mbere twaganiriye na batubwira ubuzima bwe bwa muzika urugendo rwe aho yatangiriye uko yaje gukora indirimbo zitandukanye album management ibintu nk'ibyo twari tugeze ahantu twibazaga noneho igihe cyageze agatangira gutekereza ku bijyanye n'urushako murabyibuka ko ariho twafungiye igice cya mbere tunavuga kuri album ye ya mbere ariko twagombaga gutangiriraho tuvuga noneho kuri album ye ya kabiri ya gatatu ya kane uko zagiye zikorwa zose ndetse akanatubwira umunsi wa none ibyo ahugiyemo dore ko yamaze no kuba umuyobozi nk'uko mumaze kubimenya akaba ari umuyobozi w'ishami rishinzwe gutanga amaraso mu mujyi wa Kigali ibi byose turaza kubivugaho Tom turakwakiriye kuri Yego TV show murakoze cyane kutwakira meze neza aho duherukanira impinduka zabaye n'izi ni nyinshi nta kintu kidahinduka ku isi impinduka zabaye ni nyinshi nyinshi n'izindi ntabwo uko ndanganaga icyo gihe ariko nkingana nabikubwiye iminsi yo kubaho kwanjye yaragabanutse kandi ko kuri ubu hari ikintu ubu nawe iminsi usigaje ntabwo ingana niba rufite cya gihe ariko ubuzima bwagendaga ubuzima bumeze neza kabisa buri mu cyerekezo cyize ya umuryango byose madamu tumeze neza bose baraho icyorezo usibye covid nyine ituma batajya kwiga nk'abandi bana bose ituma badapfa kugenda uko bishakiye ibindi ni sawa mbere ko twinjira mu kiganiro nyirizina ndabanza kukubaza hari ikiganiro witwa Yanga ya amazi igihe ashyize hanze yakoranye na mugenzi wacu Simbi TV mugenzi wacu Sabe avuga ko mu bana ashimira harimo Tom Close uretse wenda uriya wagaragaye hari n'abandi wenda uba waragiye ugirira neza baba batabona uburyo wenda babivuga bajya kuri mu itangazamakuru ngo babivuge ariko ndagira ngo tubwire nk'iriya message ya Yanga kuri wowe wayakiriye nayakiriye neza nge numvaga nta ni ibintu bisanzwe gufasha umuntu ari we wese ukeneye ubufasha nubwo ubufasha yari yasabye ntabumuhaye kuko yahise nyine ajya kwivuza hanze so ni byiza ni sinabye expectingaga sinacyo nakoreraga umushahara wanjye leta impemba kandi aza kundeba ntabwo yandebye nka Tom Close yandebye nk'umuntu uri muri izo nshingano wenda azi so byaranshimishije ko yashimishijwe nuko namwakiriye ariko uko namwakiriye niko nifuza no kwakira n'abandi abandi bantu baba waragiriye neza wenda bamwe na bamwe bakagenda babona n'ibiganiro byawe ugasanga umuntu yashyizeho comment ese waba ujya byibuze gusubira muri zina comment ugasoma ukareba niba hari abantu bagize icyo bakuvuga wenda baniyibutsa bimwe mu byo uba waragiye ubakorera iyo mbonye umwanya ndazireba kabisa iyo mbonye umwanya ndazireba ariko hari n'izo ntareba nyine kubera nyine umwanya muke usibye ko nyine umuntu wese muzima aba akwiriye kubaho agira neza kuko uyu munsi aba ari uriya ejo ashobora kuba wowe ejo ntawamenya ushobora gusanga nanjye abantu bangiriye neza benshi usibye ko n'ubundi nanjye mbeshejweho n'ineza y'abandi n'ineza y'imana n'iy'abandi twinjire mu kiganiro nyirizina rero twe tugeze aho twe tutangiye kuvuga noneho igihe cyageze Tom Close w'umuhanzi agatangira gutekereza ku by'urushako uyu munsi uri mu bahanzi ntabwo ndivuge ngo benshi uri mu bahanzi bake babitekereje babishyira no mu bikorwa yewe banabihamamo kuko ntabwo uyu munsi nujya kureba mu miryango hari imiryango iba yaratandukanye gatanya ni nyinshi unyeje na gatanya zabaye muri 2017 zitandukanye n'iza 2018 kandi none ntizitandukaniye ku mibare ngo tuvuge ngo 2017 bari benshi wenda 2018 baragabanuka ahubwo babaye benshi kurushaho 2019 noneho ni ibindi nahoze ndebe ejo muri statistike y'ukuntu hagiye habaho gatanya mu miryango ariko uri mu bahanzi babigerageje kwanza ntabwo babigeje warabitekereje urabikora yewe unabihamamo kugeza amagingo y'uri umugabo wubatse ndagira ngo tumenye ubitekereje ute ubitekereje ku uhe mwaka ese wumvaga ari byo bintu wenda byibanze kuri Tom Close ntabwo nakwibuka neza igihe nabitekerereje ariko nibuka ko mbibwira bwa mbere madamu hari nko muri 2011
cyangwa 2010 twari tumaze nk'umwaka dukundana mubwira yuko tuzakora ubukwe muri 2013 yego akanagira ngo ndimo gukina ngo rero habura umwaka nyine mu ntangiriro za 2013 narabimwibukije nabwira muri uno mwaka turakora ubukwe yarabanje nitera no hejuru arabihakana aravuga ati genda cyarimo kwiga turi murazana ibintu by'ubukwe urumva ariko mwibutse igihe nabimubwiriye imyaka ishize mubwira ko ntakinaga atangira kubona ko koko biri serious yari yagize ngo yenda ni kwa kundi umuntu nyine urukundo rumubana rwinshi ariko mwibukije igihe nabimubwiriye n'itariki naho twari turi aravuga ati bya bintu wa muntu yambwiye ubanza byari yarabikomeje so ni igihe nabipangiye nabimubwiriye yari nk'imyaka 3 mbere y'uko ubukwe buba ariko ibyo kugira umuryango ni inzozi za buri muntu wese ukuriye mu muryango iyo ukuze ubona papa ubona mama cyangwa ubona abandi mu bana bafite imiryango nawe nizo zihita ziba inzozi zawe so ni inzozi nagize rero kuva nkiri muto bya bindi abantu baganira bati muzabyara abana bangahe abo nateganyije kubyara narababyaye actually singavuge ngo mfite abana bane ngo abantu bakeke yuko nyikomeje hagiye hakadoma nabo ngabo nashakaga kubabyara bakarangira nkabona n'umwanya wo kubarera nta wamenye igihe nsigaje ariko nkeneye ko muri icyo gihe gito yagisigaye cyangwa kirekire abana bambona igihe kinini so ni ibintu napanze mbere byo nkiri muto nkiri muri secondaire nari nzi ko nzabyara abana batatu nka docteur wa kane kandi izo nzozi zo narazikabije n'ibindi byinshi nagize inzozi zo kuba umuganga izo narazikabije nagiye ngira inzozi nyinshi ndazikabye ubu ndimo ndakora izindi nzozi nshyashya urose inzozi zo kuba umuraperi izo byagenze bite ntabwo nigeze ngira inzozi zo kuba umuraperi nagize inzozi zo gukora ubuhanzi ariko nyine icyo gihe abatipe bahitingaga bari muri hip hop bararapaga bari ba KGB hari ba Mahoni Boni buriya akenshi nk'ubu hari nk'abahanzi bagiye mu muziki baririmba kuko batubonye turirimba wenda bari kurapa so injyana umuntu akora n'uburyo atangiye urugendo rw'umuziki akenshi ari igihe biba influenced n'abandi bantu babirimo muri icyo gihe barimo guhitinga barimo gukora so icyo gihe rero nanjye natangiye nsa nk'urapa ariko nza kubireka ndaririmba hanyuma rero utekereza ku bijyanye n'urushako wowe wari ugeze mu mwaka wa kangahe ese madamu yigaga mu wa kangahe ese mwari mazi igihe kingana iki mukundana ibyo n'ibibazo wenda abantu baba babona umuryango wanyu bakunda umuryango wanyu baba bibaza naburaga imyaka 2 ngo ndangize kaminuza kuko buriya umuntu cyane cyane umugabo ahangayikishwa ahanini n'ibintu nka bibiri ikintu cya mbere harimo gushaka icya kabiri sindi bukivuge ariko icya mbere ni ugushaka ahangayikishwa n'ibintu bibiri icya mbere biba biri mu nzozi za buri muntu buriya nutabikora keretse ari ikigoryi ariko umuntu wese ufite ubwenge w'umusore w'igitsina gabo ikintu aba agomba gukora kumva ko yabaye umugabo yageze ku ntego ze ni ukugira umuryango kugira urugo gushaka akagira umugore akabyara mu buryo buri bwo mu buryo mu nzira za nyazo kuko ushobora no kugira umugore wamucishije mu gikari nabyo birashoboka utagiye kumusaba iwabo utakoze ubukwe ngo mu bikore kumugaragara abantu bayibone mukaba mwakumvikana nk'abantu nabyo sije simbibona nk'ikibazo iyo abantu babiri ni consent consent ni ukwemeza yuko ibyo bintu urimo ubyemera nta gahato washyizweho iyo byabaye gutyo ni uburyo bumwe ariko uburyo bundi abagabo bose nzi cyangwa abantu bose b'igitsina gabo bagira izo nzozi bikanabahangayikisha bagaharanira kubigeraho ni ugukora ubukwe bagashaka bakagira urugo izo rero ni zimwe mu nzozi abantu bose bagira abagabo nanjye nari nzifite ariko ibyo izo zararangiye na byari ikintu nyine umuntu agomba gucamo ni nk'uko watinya gupfa kandi uriho uko byagenda kose umunsi umwe bazaba bikatomo cyangwa nawe tuzakubika cyangwa bakubike nagihari naragiye hari abandi bakuvuga ni ikintu umuntu agomba gucamo hanyuma rero urabimupropoje ati reka reka jyewe ndakiga wowe wenda urabura imyaka 2 ngo urangize cyangwa ngo ndagira ngo menye wenda nk'imyaka mwari mumaze muri no mu rukundo ku buryo wagombaga kumubwira icyo kintu kabone n'ubwo wenda atahise acyumva vuba
twari tumaranye imyaka 4 imyaka 4 dukundana twakoze ubuke tumaranye imyaka 4 tuziranye mu mwigaho narabonye ko bishoboka yuko yambere umufasha mwiza ubwo rero nka nyuma y'umwaka nibwo naje kumureba ndavuga ni yavamo umudamu mwiza icyo gihe rero nahise mbimubwira ni rero uzi nibindi ndatekereza ko twazakora ubukwe tariki 26 z'ukwezi kwa 11 2013 ni tariki yaje mu mutwe wanjye gutyo ndebye mbonane na weekend yaje guhindukaho gato tubikora tariki 30 z'ukwezi kwa 11 ku busabe twari twasabwe n'abandi ariko icyo gihe nabwo kuri iyo tariki twakoze mariage civil abantu baravuze bati turifuza kuzaparticipating mu bukwe bwanyu tukanabatwerera tukababa hafi tariki 26 ziragoye ngo bishyire mu mpera z'ukwezi nuko twabyimuye ariko nyine kuri iyo tariki twakoze n'ibindi mbimubwiye rero akabifata nk'ibintu bisanzwe so icyo rero nakoze nyuma yuko ambwiye ati ndakiga namwumvishije ukuntu kwiga ari ibintu bisanzwe hari abantu benshi biga bafite abana biga barashatse naramubwiye ni n'ikindi gihe nako n'ikindi kiyongereho uzaba uri musoza amasomo kandi ibintu biba byoroshye arabyumva nyine dutangira urwo rugendo hamwe umuhanzi w'icyamamare umuhanzi ukunzwe umuhanzi warugezweho n'ubu ngubu kandi ukigezweho kubera ibihangano bye ndetse n'akazi akora gufata umwanzuro byarakoroheye Tom kuko icyo gihe uko byamera kose muri 2013 2011 2012 na 2013 uri mu bahanzi barebwaga cyane cyane no mu gihugu cy'u Rwanda ndetse bari banakunzwe cyane pe icyo gihe abakobwa bari benshi baba gukunda kugira ngo ufate umwanzuro uvuge tuyungu niwe mbona ukwiriye kumbera umugore igihe kiba kigomba nanone kubamo igihe runaka ukabanza ukabitekerezaho hari ugusanga rwati ngenda gukunda nawe ukabona ni wa muntu ushobora gukunda ariko wamwigaho imico ukabona ntibihura cyangwa ibyo ukunda ukabona ntibihura n'ibyo we afite byarakorere gufata umwanzuro no kubona ko Trish yari we uzakubera umudamu akakubyara abana batatu wamye wifuza ibyo bintu bikugora iyo nyine umuntu urimo utekereza kubana n'ari umuntu uciriritse umuntu nakundanaga nawe cyangwa wambereye umudamu yari umuntu ufunze bwumu umeze neza icyemezo cyaroroshye n'uyu munsi niyo byasubira inyuma cyahita cyongera kikoroha yari umukobwa mwiza cyane mwiza pe imbere n'inyuma ntabwo rero iyo uhuye n'umuntu umeze gutyo ubundi utekereza kabiri ntuzi ko ngo umuntu atinda mu nyama gatanu amagufa kabisa nanze kuzitindamo rero hanyuma approach y'urukundo rwanyu yatangiye ite hari igihe abantu babona abantu bikundanira njya mbibona ku mbuga nkoranyambaga zawe ize muri mu bantu muri muri couple kabisa mugerageza kwerekana amarangamutima ashingiye ku rukundo nubwo muri umuryango nubwo Tom Cruise ari umuhanzi nubwo ari umuganga ari dokiteri akaba mama w'abana bawe muri mu bantu nyine bagaragaza amarangamutima kubijyanye n'urukundo approach ya mbere y'urukundo rwawe nawe yatangiye ntabwo ndi bujye muri detaye nyinshi ariko twamenyaniye hanze y'umuziki umuntu waduhuje yari umuntu wo muri famiye ye kandi akaba n'inshuti yanjye so twahuriraga mu bintu bidafite aho bihuriye n'umuziki tumenyana gutyo yari azi ko ndi umuhanzi byakubitanye n'uko yanakundaga n'indirimbo zanjye ariko ntabwo twahujwe na showbiz kandi nta nubwo nifuzaga gushaka umuntu uri muri showbiz nk'uko ntifuzaga kuba nashaka umuntu w'umuganga nanjye ndi umuganga so ni nk'amahame umuntu agenda yishyiriraho akavuga ati genda ashaka kuzabana n'umuntu umeze gutya so ibyo byose rero byakubitanye n'uko abyujuje akaba n'umukobwa mwiza cyane ahubwo tunatangira nari nzi ko atapfa kunkunda kuko hari perception abantu bafite ku muziki wo kumva ko abantu bakora umuziki ari ibirara ari abantu badasobanutse batari seriye so hari umuntu ureba ukavuga uti noneho uretse no kuba umukobwa usanzwe yakwanga uyu we noneho we kunyanga byo niyo option ya mbere so amahirwe nagize nuko twabanje kumenyana iby'urukundo bikaza nyuma yarabanje kumenya yuko nyine nubwo nkunda nk'umuhanzi no mu buzima busanzwe bwo kuba umuntu usanzwe ndi umuntu usanzwe twakundana so hashize nk'amezi angahe tuziranye ibyo gukundana biza kugenda biza gake gake nikandagira gake maze kubona yuko bishoboka gukunda nyine nshyiramo kimwe ubwo wabonye ko bishoboka gute Tom mani ntabwo ndi bubikubwire
Eteraga micimirizo kumva ari. Nashiragama kantu. Ukumva ari ukuntu gatangiye kudohoka eh. Ariko detaye turizireke. Tuzihorere. Tujye ku kindi kibazo. Wabo ibukase byibuze. Umunsi wa mbere washatse gutera urutambwe nubwo wabonaga wenda bigoye ko baterekana urutambwe mvuge abantu. Turikugiye muri detaye nyinshi. Oya ushobora kwibuka umunsi kwabo tubyagenze gutyo twikomereza. Detaye zose ndazibuka. Urumva yaza kuba ari nk'umu ex wanjye twatandukanye izo detaye nari kuzivuga ariko ni madamu. Kugira ngo ari igihe nzabigaragaza ariko nko muri filime cyangwa mu gitabo kikagurishwa. Reka mbyibikire. Hanyuma birakunze arakwemereye za perception zivuyeho atangiye. Zagiye zivaho gake gake. Nawe nubwo yemeye ni nka risk yari yafashe tu. Nawe nubwo yemeye nyine yaravuze ati reka nguhereze benefit of a doubt. Benefit of the doubt. Ati reka mfe kubyemera ariko nzi ko ibyago byo kuba nk'abandi biri hejuru. So nahise mfata nyine urugendo rwo kumwereka ko gende serious. Ubwo nyine rwo gute nk'igihe kingana iki Tom? Ntabwo ari igihe kinini. Buriya abantu bashakanye bagenda ubuzima bwabo bwose berekana nako bari serie. N'ubu ndacyabimwereka. Nibijya bishira. Ariko icyo gihe ari igihe kigera akabona yuko mwayene yo kuba mwabana uyujuje. Ariko mu buzima bwo gukundana uba ubuzima bwawe bwose uzarinda uba umusaza ukiprovinga yuko ukunda umuntu nawe akiguprovinga yuko agukunda. Ntabwo bigera ngo uvuge ngo ibi birarangiye tujye ku yindi page. Urukundo uhora buri gihe werekana nawe akwereka kugira ngo mukomeze ibintu biryoshye. Ufashe umwanzuro rero, ufashe umwanzuro uravuze uti reka bya bintu mbikore ubwo abahanzi bagenzi bawe, kuko hari inshuti zimwe na zimwe uko byamera kose wagombaga guhita utakaza, kandi mu nshuti zawe za hafi wari ufite harimo abahanzi, harimo abatari abahanzi, harimo inshuti z'abafana bakunda umuziki wawe. Icyo gihe abahanzi bagenzi bawe ukimara gufata umwanzuro, kuko ntekereza ko bagombaga no gufata iya mbere mu kugutwerera, byari bimeze gute? Inkuru yari imeze ite mu bahanzi? Iyo pariti sinakubwira neza, sinayimenya neza. Kuko umuntu uko akwiyeretse ni ko umubona. Ibintu byari bimeze neza, kandi njye buriya ntabwo navuga ngo hari inshuti nigeze ntakaza kubera yuko nashatse. Keretse niba hari wendi yashakaga umugore nashatse wendi ikaba disappointed igacaho, ariko nayo nzi. Urumva? So nibi bambaye hafi uko bashoboye, si bose. Ntabwo ndi bujye muri detail, ariko ababishoboye rwose bambaye hafi barantwerereye, barasapotiza uko bari bashoboye. Nawe navuga wababajwe nuko nari nteye. Ni ikintu cyiza buri mwese nkuko nakubwiye, nawe ushobora kuba uri mu gipanga vubanga cyangwa kera, ariko kiri mu migambi yawe ufite. Umuntu uwo ari we wese rero, uretse n'umugabo n'umusore n'umukobwa cyangwa n'umudamu, umukobwa nawe aba akeneye gushakwa. Buri muntu wese nyine niho duca. Ni etapu, uravuka ugakura, nawe ukabyara ugapfa. Ubundi ni ibintu bitatu. Muri uko kubyara uba ubayeho, muri uko gukura uba ubayeho, kubaho byo biri constant. Igihe cyose umuntu agihumeka aba abayeho. Ariko bimwe mu bintu by'ingenzi bitatu ni ukuvuka, ni ukubyara, ni ugupfa. Ugasiga Tom wundi uciye mu mwana wawe. Nawe akazakura, ikimuzanye ku isi ni ugukura, akabyara, agapfa. Hagataho rero mbere y'uko gupfa biza, hari ibintu byinshi bibaho. Ushobora kugira amahirwe ukiga, ugakora, ukabona amafaranga, ugakira cyangwa ugakina, ukamugara, ugahura n'ibizazane. Ariko nyine ikintu umuntu wenda hari abantu batizerera mu bintu byo kubyara cyangwa gukora iki, ariko ni ku isi ikomeza kubaho. Buriya niyo utabikoze hari ababa babigukoreye. Hanyuma rero tubwire wowe noneho abo wagoye. Nta muntu njya ngora ahubwo birangira mbaye disappointed. Kuko nkunze gura n'abapeti benshi, ndashaka ko dukora n'indirimbo. Nta muhanzi nakwaka amafaranga, ariko hari level mba ndiho nka Tom Close, ufite ibihangano runaka biri ku rwego runaka. Impamvu watekereje
gukorana nanjye nuko ushaka kujya kuri standard ndiho cyangwa kujya hafi yayo kugira ngo iyo standard rero uyigeho nuko ugomba kwimarketinga nkanjye niwe nyiri igitekerezo unsabye gukorana nanjye indirimbo ugomba kuzuga kuri indirimbo iri ku rwego rwanjye apana ku rwego rwawe ko nidukora iri ku rwego rwawe ndajya ku rwego rwawe nidukora iri ku rwego rwanjye uraza ku rwego rwanjye so hari abapeti rero njya mfasha ugasanga bintu barimo barapfundikanya cyane ugasanga kujya gukora video byagoranye eh ariko jewe nta muntu numwe njya ngora gusa ubu nyine condition ni ABCD uri tayari urumva ubishoboye dukorane logique ni yayindi niba warakoze ibintu imwaka imyaka ibiri nagira ukumenya ugomba guhindura style niba ushaka kumera nkanje cyangwa kujya mu nzira yanjye usibye ko kumera nkanje atari sawa ukajya mu nzira yanjye ukwiriye gukora ibimeze nk'ibyo nkora cyangwa ibirenzeho kugira ngo nyine bihite bikuzana ku rwego ndiho cyangwa rurenze eh ariko ishatse ngo dukore ngo ibintu ngo ari umuntu w'umudirector ngo uraho ngo urahananaha yakoze izihe ndirimbo nta na zimwe ariko hari abapeti yakorewe ugahita unyohereza ya bagenzi bawe muri ku rwego rumwe ntabwo biba ari byo so hari abapeti benshi bagwa muri uwo mutego ugasanga birasa nk'aho mbagoye ariko icyo mbangamije kiba ari icyo ngicyo nta munyamahanga wowe wimye collabo wenda ugendeye kuba atari serious oya nabimye collabo ngendeye ko ntacyo yamarira iyo collabo barahari nabandi ubwo ntabwo ndi bubavuge mu Rwanda dukunda guhishi mbega kurenza aho twatsa aho umugabo aguye ndarenzaho ntabwo ndi bwirirwe mbavuga ariko ufu kamera nshobora kuba kubwira nuko wacinye umukongero ukabivuga akareka nabyo hanyuma Big Fizzo we mwahuye mute Big Fizzo nawe yaje mu Rwanda nawe ni igitaramo twari twahuriyemo duhita dupanga duhita tujya muri studio ni ukuvuga ngo twakoze show nijoro mu gitondo muri iryo joro tuva kuri show tujya kuri studio Pastor P akora indirimbo turara dushatse buri kintu cyose mu gitondo duhita dushutinga saa munani ahita afata indege aragenda indirimbo yakozwe munsi y'amasaha 12 audio na video byose reka tumenye rero urugendo rwawe mu bijyanye noneho n'ama performances ibitaramo udashobora kwibagirwa biba biri mu mutwe w'uvuga uti kino ni igitaramo nakoze nanjye numva muzi igitaramo kize ku buryo natashye nishimye ni ibitaramo byinshi ariko nk'igitaramo nyamukuru navuga nakubise kabisa icyo gihe hari abantu bari barashatse kwigira aba contre succès nari nsigaye njya kuri stage abantu bamwe bagatanga za bu ariko igitaramo cya Sean Kingston kuri Stade Amahoro uzi kuzamuka abantu batanga bu kamanuka bose basaze badashaka kuva kuri stage nicyo cyabaye icyo gihe so ni kimwe mu bitaramo navuga byabaye byiza hari n'ibindi bitaramo byose igihe igitaramo cyose nkoze nshyiramo imbaraga zanjye zose nta na kimwe njya njenje niyo naririmbira abantu 10 mbabara nkaho ari abantu 10,000 kubera yuko umuntu umwe niwe uguhesha abandi nta gitaramo rero ibitaramo byose ni sawa ubwo yaratubwiye ko ngo icyo gihe cyawe ngo guma guma yarabaye irarangira ngo mutegereze amezi abiri kuzakora igitaramo gushyira umunyamahanga urumva Sean Kingston yakoze accident ngira ngo mu bwato akora accident kandi yagombaga kuza mu Rwanda so byabaye ngombwa ko bategereza kugira ngo abashe kuboneka azi kuko nawe kasheri yaraziriye ku buryo mbega iyi accident yigije y'ibintu nagiye no muri Amerika ntitwabonana kuko byahise bikubitana nuko none agomba kujya muri tour yari afite muri Jamaica ariko nsanga yarakoze indirimbo yararirimbyemo ndaririmba igihe cya shooting kigera nyina adahari kuko nagomba kugenda nkaririmba tugashutinga shooting ibyanjye twabonaniye mu Rwanda yaje muri cya gitaramo hanyuma ubundi reka uhise utuma nibuka collabo yawe na Sean Kingston ni nk'iki yaba yarakumariye Tom Cruise uri uvuga uti nta na kimwe nta na kimwe cyokora yatumye njya muri studio za US nkareba uko hamera ni nk'urugendo shuri ariko nta kintu na kimwe yamariye kiragiye rero utwara gumaguma ubwo ngubwo mise nkubira hamwe n'ibindi bikombe byo twara muri za Salex Award ibiki byose n'utwemerera turaza kubisabira kuri kamera nutwemerera ndimo ndareba heading y'iki kiganiro ngo collabo ya Sean Kingston nta kintu yamumariye wetraza kuzaza iki kiganiro ngomba kuguhereza heading ndaguha title y'iki kiganiro turaza kuyikiganiro
Ndimo ndabona umutwe w'amagambo y'ikiganiro ngo koraba ya Sean Kingston nta kintu yamariye Tom Cruise. Turaza gusoza ikiganiro wowe maze kubamenya sha dukomeze. Dukomeze. Niyo titire bigeze kubona ko ikiganiro cyawe kumirwa. Banda ari titire iherutse gu. Ari titire iherutse kubona sindi buyivuge. Ariko ari titire uboneka gutera ubwoba tu ukavuga uti iyi ngiyi. Ariko wakwibuka ibintu wavuze ugasanga nta kintu kiri bukunyongeshe kirimo. Ariko ari titire abantu bashobora kuvuga kubona bakavuga ati ibi bintu ni Tom wabivuze. Yari serious se cyangwa asigaye asinda. Ibintu nk'ibyo ngibi. Ivuge kuki? Oya ntabwo ndi buyivuge man. Ndumuna abantu bari bakoresha interview. Yego. Bakubite igititire ukibonye. Wowe cha kuri YouTube nona uraza gusanga titire nyine iteye ubwoba bihari. Uraza kuyibona. Ngo noneho ngo Tom Cruise ngo byose ngabishyize hanze. Ngibyo utaruzi wenda ku dukomeze dukomeze. Ngibyo utaruzi ngo ku mugore wa Tom Cruise ngibyo utaruzi ngo abishyize hanze. Abishyize hanze byose gatuma. Ngo amabanga utamenye ngo ku mwana ngo wa Tom Cruise cyangwa wa kanaka. Ibintu nk'ibyo. Byose bishyize ku mugara ngo noneho ngo umugore wa Tom Cruise ngo n'ibindi byo Tom Cruise yavuze man izo title kuzivuga nkaho ujya uzi inspiring abantu man ngo noneho nabyumva ngo biramukoraho noneho ngo nabyumva njye nazibona nanjye izo title zirarenze Tego turakoze kunzenze bwari bwije nta sente. Hanyuma rero urugendo rurakomeje. Sean Kingston araje mukoze stage wigire muri Amerika wa mugani wawe uti ndabona titire. Nari naragiye. Waragiye. Kiriya gihe utwara guma. Ubundi ni ukubera icyo abantu baguhaga boom. Urumva guma ko yari irimo amafaranga abantu benshi bafashe impande. Abahanzi bamwe ba creating the camps ugahita uvuga uti kugira ngo ntware guma biransaba kuba mfite yago mfite kanaka ku ruhande rwanjye. Ndibuka habura nk'ibyumweru bibiri hari inama namenye amakuru yayo yabereye muri UTC irimo hafi itangazamakuru rya showbiz ryo mu Rwanda. Abantu bose nitaga abajama bose bari muri iyo nama muri UTC. Muri iyo nama imyanzuro yari irimo yavuyemo yavugaga ko mu bintu ngomba gukorerwa harimo no guharabikwa. Mu cyumweru cyakurikiyeho bahise basohora article yaciye muri kimwe mu bitangazamakuru byo kuri internet ndimo gufotora ba Anita Pendo twari twagiye Gisenyi muri show ya Guma kwa kundi murimo nyine ku guhavinga fan mfata kamera nkajya ngenda nsa nk'urimo kubafotora ibibuno. Kumbe ku Rwanda hari undi mutipe arimo ngo nari ndimo mfotora ngo ibibuno by'abakobwa. Urumva abantu batari bamenyereho ibintu nk'ibyo bahise bavuga Tom se nawe ese ni bya bindi navugaga nyine by'amatayito cyangwa by'iki. So ibyo rero byahise bikurikirwa n'ibindi bya anti-campaign. So twajyaga muri igikondo muri Expo Ground ubundi ntago abantu batumirwaga babaga bari sanse kugira uruhande bafata ngo bagire fanatisme. So ugasanga habaga harimo za lobbying nyinshi ariko mu by'ukuri abahanzi twari duhanganye icyo gihe rwose wenda uno munsi guma igarutse byasubirwamo ariko kiriya gihe rwose abenshi nari narabinspiringze. Urumva abenshi nyine bari abantu bakora umuziki ariko batarabishyiramo imbaraga nyinshi nagombaga gutwara iriya guma tu byari byanditse ahantu. Ubundi abantu nari kuyihanganira nabo ntago bari bayirimo. Ariko wenda nka Ben icyo gihe ba Medi nibo bari kwizamo bigasubirwamo bigatekerezwaho ariko abandi bari barimo hariya
nabivuga nshize amanga nkuko icyo giye nabivuze muri igikondo urumva iyo nama yarabaye bakajya batanga za buni iki muri mu bintu byo byacaga live kuri TVR so nanjye ni nkuko na njya nkunda kubivuga hari ikintu uhura nacyo kiri negative ahubwo kikaguha imbaraga zo gukora naheze mvuga ni rero nibi bintu nari narakinishije ngomba kubifata seriously atwari no gumaguma rero maze kuyitwara nkuko ngo hari abantu bapanga ibintu bibi bagapanga na plan B yabyo nidutsindirwa hano tugomba kwiranja tukihimura kuri gumaguma byabaga ari n'ibitarama abantu binjiye batishyuye hashoboraga kwinjira umuntu ari we wese ukaba wanamuha n'amafaranga tuze gukora ibi batera amabuye ngo natwaye gumaguma ngo nayitwaye Jepoli natwaye Jepoli wabaye wa gatatu kuko ngo naramwibye na King James aramwibye urumva.